Yes, tubifurije umugoroba mwiza shuti bakunza Mari Steven izere ko meze neza cyane. Tuje mu makuru ya nimugoroba ku tariki esheshatu z'ukwezi kwa gatandatu. Ariko amakuru yo ni menshi cyane, abakuru bagiye abaho ni menshi tubafitiye. Makuru avuga ku bitero by'amabombe byaturikijwe muri Kanyabayonga. Tubafitiye ibyo muri Ituri, tubafitiye ibyo muri Sud Kivu ndetse tubafitiye kandi n'amakuru yo muri Sake. Tubuze gusoreza ikinshasa. Bwana Mashini Gani umeze gute? Cyaturaho turakomeye cyane. Meze neza. Turikwaka. Ariko nyine ntabwo meze neza kabisa. Kubera iki? Ndababaye. Ubabajwe n'iki? Ameze nayo. Kandi umuntu ari kuvuga amakuru se. Ku maso ntabwo nishimye. Ariko sinzi ikibura. Niki kibura? Aba bantu baza kukimenya. Ubwo turaza kugisobanukirwa nyuma. Ariko buriya iyo umuntu ababaye haba hari impamvu napfa kubona. Abakuru ba Mari TV ntabwo babigenderamo bo. Amakuru bazajya babona kandi babonera igihe. Yego. Iby'imibabaro yanjye ntacyo babwiye kabisa. Ariko kubera ko uri umusangirangendo wabo baragukunda. Kubera ko hari byinshi bagezaho niyo mpamvu kubabara kwawe nabo bababara. Ndababaye. Nakundi. Ariko rero twigire mu makuru, amakuru yo tubuza kubabwira buryo ki ingabo za FARDC ziri kumwe n'ingabo z'Abarundi zimaze kwisuka muri Uvira mu buryo buteye ubwoba. Iyo tubaza kubigarukaho tubabwire iby'uko abarwanyi ba ONI ba MONUSCO bakoze amarorerwa muri Kanyabayonga. Uri kumva? Ndabyumva cyane. Tuza kujya muri Kinshasa hafatiwe abantu bari gucuruza amagufwa y'abantu. Tuniyayi kwera. Ukuntu abantu bashinyagura wangu. Ariko isi. Hari ibyo kera numvaga muri Congo ngo bitaga ngo ni abanyonyi. Abanyonyi? Babitaga ngo bari abanyonyi ngo baca ibihanga. Ibasi. None ndeba baranayafite kubera amagufwa. Ayafite. Kandi ndabona bayakoreye isuku. Se nk'aba bantu n'ubushinyaguzi wangu n'ubushinyaguzi. Abantu bayakoze iki kameme? N'ubushinyaguzi. Turibuze kwikoza muri Kivaruguru ngo abantu benshi batemaguwe bazira ubusa. Angaha ni mu ntara ya Ituri. ADF kumeje gukora amarorerwa muri Ituri. Sorry. Andi makuru ufite na Jackson Mashini Gun? Amakuru yo ni menshi. Gusa duhereye wendejo ni mugo ku munsi wejo. Urenze rubaya ukajya ahantu bita kibabuka mu kakurya za Kinigi havu kwitwa General Mugabo. Ura wari uhagarariye bita pariko kera ku gihe cya CNDP. Waje kujya muri guverinema bakaba ari generali. So niho hagerageje kuba imirwano, ariko benshi babivuzeho bavuga ko ari FARDC Abarundi, ariko kira gice ntago FARDC yakerekeyemo. Yakoze withdraw yerekera hariya, ariko ipaso ijya ngungu na numbi. Hariya hari imitwe ya za Nyatura abazarendo cyane. Ko cyane cyane nk'uwitwa Kigingi ni uri muri biriya bice hasi. N'abandi bose niyo berekeye ziranyeshamba, kuko kuva na kera kose kuva aho bita Kinigi, usibye ko M23 aho Kinigi yafashe hamwe witwa General Bodo yakoreye inama uri kurenze hasi aho bita Karongwe. Ibyo bice uri kwerekera za Gatoyi. Ejo harabereye imirwano, ariko ntabwo njye nahita ko yari kakaye, kuko yari yaziranye ishyamba zindi. Ikindi cya kabiri ni uko Kanyabayonga muri uyu mugoro ari kuvuga amabombe. Amaze kugwa amabombe agera kuri ane. Ariko gusa abaturage ba Kanyabayonga niba ari ubwoba buke, niba ari ubwenge buke, ahubwo abakongomani sijye sinzi ukuntu bameze. Barahurura ibombe riragugwa huruye kuraho riguye bakajya kwirebera. Ubu se ryongeye hari kagabwa irindi tutangirira aho ngaho. Tutangirira aho Kanyabayonga. Kanyabayonga? Nitwa utangirira. Yego. Kanyabayonga rero. Bombe zaguye ryari? Zihaguye muri aya manywa. Ndumva ayo makuru ari aya
asohotse ari aya mbere kuri Mars TV. Mars TV abandi ntabwo barayatangaza. Abandi ntabwo barayatangaza ariko niko kuri. Turagerageza no kugira ngo twumve ayo modi. Reka turebe ko twabona ayo maudio. Ngaya. Ni bombe inanguka hapa Itala, hapa Itala hava ufike kupeaje rute, bombe inanguka moya moya hatari kabisa, karibu imalize bati, imeanguka mparsele ya mtu hapa. Pija hapa hapa Bumbeka chini ya kanisa, yengine hapa karibu kwa disi ya kwa disi Bumbagira kurane, yengine kunani kubaraza na yengine banipigia chini ya Monisco Donge in mukarti njoo anzuka vrema hadi nakatala kanyabayonga hadi nakatala kabisa wanja pija bombe bombe zinanja enda uvyo mumugine hadi nakatala iyo vuze ngo hadi nakatala harimo baravuga ko nyine buzima buri kwanga kwera ko amabombe ari kugwa muri kanyabayonga bamaze kubara aka video gakine turebe bari kwerekana iyo bombe haguye na hawaturage bahurira urabona ese So nuko bimeze aka video gashye muri group ya Mars TV kugira ngo abantu batazajya bagira ngo ibyo twa turi kuvuga twa turi kubeshya ngayo nguko kanyabayonga kugeza ubwa na Jackson Stewart imeze gute muri rusange kuko twaherekanya abayonga twashobora gutukomereza n'ahandi handi situation imeze gute kanyabayonga muri rusange situation uko imeze nta ntambara yabaye uyu munsi nibi bitunguranye cyane nawe mpamvu abantu benshi batarabivugaho ariko muri uyu mugoroba basibye ko ayo mabombe aguye agera kurane nkuko ubonye ni video n'abaturage kandi barimo barabivuga tubishize kuri groupe ya Mars TV barabibonye ikindi cya kabiri amakuru ari ya kanyabayonga nuko Radio Kapi yagize ikibivugaho ku itangazo rya so na guverinema mu gutsindwa kwabo kwa kanyabayonga uyu munsi bemeje ko batsinzwe kanyabayonga noneho Meme kuwa tsinuka kanyabayonga. Aya namakuru yasohoye na Radio Kapi kuri Ligoma. Bavuga ko habayeho kwitrompa bitewe na Wazarendo. Ngo mbese byarabavanze bituma imirwanire yabo bayivuga uko barwana. Mbese birawa confusing. Mu mirwanire kwifatanya nabo ngo bakaza bamwe ntibabazi. Haraho bazi haraho batazi ibyo byatumye ariko aricyo cyatumye batsindwa kanyabayonga mbese nibyo ndi nyine guverinoma yitsinzwe ishaka ikintu nyine yakwirengera kugira ngo igaragaze yuko itatsinzwe kubera impamvu yo kunanirwa kurwana ahubwo hari indi impamvu yabayo ariko niba hose rero ari abazarendo babitera simbizi kuko nta hamwe barwana ngo batsindwe batsinde ahubwo igihe cyose baratsindwa kanyabayonga makuru yarahari nayo kuva ejo ndi M23 kubitabara abasirikare bari baje kanyabayonga ubu ngubu rusivya mu compara ni FDC riko ya ri gusheringa muri kanyabayonga kuko ntago M23 sheringa mu mugi kandi ziko ari biri kurwanira ahubwo FDC nibikora kubera ko ntabyo yitayeho itandukanye rero na M23 yo ikora ibintu ifite n'impamvu ikindi cya gatatu Nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka touring gutembera ndetse n'izindi nyinshi bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropico Plaza winjiriye neza aho Backpre na KSB bikorera ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira bafite n'ishami hano i Remera munsi ya CSS Zigama ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780634 Intare Tours and Travel Agents bakora amasaha 28 kuri 28 kandi iminsi yose siporo n'ubuzima ndasubiramo siporo n'ubuzima
niyo mpamvu Shalom Sport Equipment yabazaniye ibikoresho byose bya siporo utasanga handi ku giciro gito. Hari za mashini zikoreshwa muri gymu yabizo kwirukankaho ndetse n'izo kunyonga, bagira ibikoresho byo kogana, bagira imipira nka basketball, football, tennis n'indi myinshi cyane, bagira imidari, bagira ibikombe, mbese ibikoresho byose uzi nawe bikoreshwa muri siporo. Yemwe bigo by'amashuri, za club yaba iz'abakaratika ndetse n'izindi nyinshi zikora ibijyanye na siporo, amajimu ndetse namwe bantu ku giti cyanyu, nimuze mwihahire muri Shalom Sport Equipment. Bakora hano Godiare ni ku cyapa bisi zihagararaho. Bahamagare cyangwa bandike kuri WhatsApp ni 0788433252. Reka mbabwire impamvu Kanyabayonga M23 batayibona muri mu mujyi cyangwa se muri centre ya Kanyabayonga. Ibi ni bisanzwe ku bantu bamaze kumenya imirwanire ya M23 n'ibikorwa byayo. Na hantu henshi murareba nka Rubaya kugira ngo ifatwe hamaze igihe kinini cyane. Kugira ngo ngifatwe hamaze igihe kinini cyane. Baragiye bibera mu rucika, abandi baba ku muremure, abandi baragenda bagihumure aho bita mu bisunzu, abandi bajya aho bita ikagundu, bihambira sigara, rubayira sigara, ngungira sigara. Igihe kinini abantu bavuga ngo kubera iki M23 idafata Rubaya, hari n'abatangazaga kenshi ngo M23 ageze Rubaya. Hari n'igihe cyageze abaturage bajya guyisanganira basangana na witi Nyaturabazungu, bazi ko ari M23 yahageze. Abaturage bageze basanze rero aribo bariruka bari gutabaza. So niko na Kanyabayonga bimeze, yibereye around ariko Kanyabayonga niri kuyikontrola. Yabishatse nta adui wagera muri Kanyabayonga mu centre. Iyo ibishatse nta adui wagera muri Kanyabayonga, ariko rukumva batangiye gusherenga mu baturage. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Amakuru muri rusange ya Kanyabayonga ni uko ahagaze. Tukiri Kanyabayonga utarahava za bombe zimuvuga abafadise bari Kirumbu barashe muri Kanyabayonga rwagati. Hari yaguye ku birindiro bya Monesco. Bya Monesco byumvishe icyo cyo ndakizi. Urabizi. No, Kivu Morning Post ibaze ko yanditse ngo la terroriste de M23. RDF. Noza slash RDF. Ego. Ngo bateye ibisasu ngo atake. Ariko mani ishobora byose koko. Kivu Morning Post imaze kumenya ko ibogamira kuri leta, ibogamira kuri guverinoma cyane. Ayo makuru rero ngo bateye ku bindiro bya UNESCO biri muri teritwari ya Rubero mu mujyi wa Kanyabayonga. Nyirekugenda wabisobanuye ko n'ubundi iyo tuvuze teritwari ya Rubero ni uko Kanyabayonga niho hagabanira mu mujyi ndani, niho hagabanira Rucuro na Rubero. Na Rubero mu mujyi ndani. Mu mujyi ndani. Yego. Rero igice kimwe cy'umujyi kiri muri Rubero, ikindi kiri muri Rucuro. Ariko ibyo bice byombi M23 birimo kuko umujyi uri under control ya M23. Isibye centre ya Rubero iri imbere gato. Yego. Ibyo kuba hano Kamuronza harafashwe n'inkongi y'umuriro twabivuze. Masisi la quartier, quartier ya Kamuronza. Yego. Hari n'indi nkambi yongeye guterwamo. No nkambi yanoza yo ya Rushagara. Rushagara ni ibibazo. Niho hapfuye abaturage mu minsi yashize. None hongeye gutegwa n'inkongi. Niho hahora hataka abaturage inzara yenda kubica, ntibabona ubufasha. Mbese iyo nkambi ifite ibibazo. Ikindi kibabaje kuri iyi nkuru ya hariya muri Sake mu nkambi, abaturage bose bari mu nkambi bashaka gutaha barabishaka, babuze inzira. FDS arabangiye ubu ntabwo wemere kuba watarabuka. Banamurasa bavuga ko ugiye muri M23 ubaye ugambara. Ubwo abaturage baba bari mu nkambi kubera ubwoba badafite aho banyura ngo basubire aho baturutse kubera amabariyeri arihenzwe na FRDC na Wazalendo. Ntabwo rero bafite aho banyura, mbese bari mu kaga, bari mu makarengane. Mbese ni ukuvuga ngo M23 ifite akazi kenshi, ifite inshingano nyinshi, ifite gukemura byinshi, kandi igomba kubikemura mu maguru mashya. Kubera ko byanze bikunze hari bitari kugenda neza, kuko abo baturage barababaje. Kandi M23 nta kindi kurwanira, ntabwo iri kurwanira amabuye y'agaciro. Uribuka ko inafata Rubaya ntigeze ijya
muri ibyo binombe by'amabuye y'agaciro ugarabuze mwe mukore kwiteza imbere yego kuko ni iri kurwanira abaturage none abaturage bayo iri kurwanira babayeho nabi kandi kambabwiza ukuri kubaye mu Venturi hari sake muri ya misozi ubu ngende ni kwareba neza uburyo ibipanuwe mpitegereza neza n'amatarashe barimo bituhabona bandi kwareba kuko haza ariko kuba idafata sake suko yananiwe mashini gani reka tujye mu yandi makuru tukiri muri aya makuru y'ibijyanye n'imirwano ndakubwiza ukuri ko ingabo ziri kwisuka muri Side Kivu site y'ubwoba ni nyinshi cyane site y'ubwoba ngo ziteguye kubanza bitangiye ibintu bitangiye guhangayikisha abanyamurenge gusa twirwaneho yo ivuga ko iri tayari iri tayari izarwanye ni nyinshi abashatse kubarimbura ni benshi ariko tukomeje turi tayari twe twiteguye kurwanaho amakuru arambuye ku ngabo nyinshi za FARDC zageze muri Uvira muri Kivu y'Amajyepfo muri Rusaza bwa EDC nuko FARDC nyinshi zageze muri Uvira muri Kivu y'Amajyepfo muri Rusaza bwa EDC kwica umunsi cyo kuri uyu wa kane tariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatatu nibwo abasirikare benshi ba leta ya Kinshasa bageze mu mujyi wa Uvira bavuye mu mahugurwa y'igisirikare ikitona ho mu ntara ya base ya Bakongo nk'uko amasoko yacu bivuga rero ko hageze abasirikare 1,200 ariko hategerejwe abandi 2,800 nyuma uri kumva nyuma abandi basirikare bazakomeza baza mu misozi muremure murenge bivuze ngo nago birahagarara biteguye gutsinsura twigwaneho nicyo kintu bari gushaka cyane no amakuru dukora kuri MSI yanavuga ko bagiye gutsimbura abasirikare bagiye gusimbura abasirikare ba 2e brigade ikorera mu Minembwe mu misozi miremire murenge Brigade ya 12 ikaba yari iyobowe na Brigadier General Andre Uhenzu uheruka gufungirwa Kinshasa. Aba rero baje biyongera ku bandi baturutse i Burundi. Nabo bari mwabirabice. Yego. Ukibaza. Imurenge yagiye kubiki. Ntagiye batateguriye urugamba rwo. Ntagiye batateguriye urugamba rwo kurumara abanyamurenge. Ariko abasore babo bariteguye kandi bazihagararaho kandi na M23 iri kumwe nabo nicyo nababwira ntibagira ubwoba kuko ntabwo cyari kure yabo gusabwa kugeza M23 hiri muri noze ndabizi ko ari kure ndabizi ko ari kure ariko gutabara ntago ajya bakure ijoro n'amanywa bagenda iminsi 3 baba bagezeyo bagenda ijoro n'amanywa nibuka kera twiye tugenda ukwezi kose tuzenguruka amashyamba ya Horikare ibaza ukwezi kose twaraganaga tukaryama saa cyenda nibwo twabyukaga tugakomeza urugendo twaryamye saa sita tugenda amajoro so ni ukuvuga rero kiretse atari ugutabara icyo M23 iri kurwanirira iri kwirwanaho irwana no ku miryango yabo icyo twirwanaho iri kurwanirira iri kurwanira kugira ngo babeho irwanira abaturage babo b'inzira karengane bubemeye mbese buriya abantu batarasobanukiwe icyo bita ingabo buri ingabo kera ingabo cyari igiti gikinga imyambi rero abasirikare ni ibi niyo mpamvu babita ingabo bo amasasa arabinjira ariko bakarinda babo nabahagurukiye kwitangira abandi kwitangira abasaza kwitangira abakecuru kwitangira abana kwitangira abagore ariko siko n'umwana baramufashe baramwishe inzira karengane atazi iyo biva niyo bijya n'undi wese ufite umutima wa kimuntu yatabara kandi akarwana rero bari abasore si tuvuze ngo ni bake cyangwa ni benshi uko bari baramaze kandi barashoboye ngo naguburo bw'ishurya bujya bunakora umusoro nako buryoshye ngo umusoro kurakuza ari benshi ngo ni icyabiri aje 2,800 abarundi haje 3,000 abo rero abo bangana gutyo ibi ntacyo bivuze rwose abo bangana gutyo ni beza bakuraswa kankubwire buriya zirangabo za Kongo
Shuti yanje. Ndakubwira iki? Na abasirikare beza. Mhm. Bakurasa. Sa abasirikare beza bakurwanana nabo. Mhm. Kurwanana nabo wowe. Urabona nka abasore ba M23 ntago bazi kurasira umwanzi kuri. Kibibaho. Mhm. Akurasa kwegere. Ntago isasa rigomba gupfusa. Mu byo batojwe birimo. Nta sasa rigomba gupfusa. Kuko bo ntago bajya mu Bushinwa mu Burusiya ngo bajye he na hehe bayabone bayagure bayazane ahubwo bo barayafata bakayaka bavuye kuyagura so barayarinda rero nta muntu ugipfa kurasa naba ingabo za Kongo wenda ngiyewe nigeze mba hantu ziba cyane zirakangukana nijoro defense wenda ziri ku murongo gutya ku misozi uhari akarasa pa pa uriya naho ndana pa pa bakarara barasa ijoro ryose nta naduye uhari kuri kubyumva rero so barana abasirikare beza bo kurasa ntagara abasirikare beza bo kurwana nabo ari nkuru mbonyano sinzi niba nasurusenye ifitiye nasurusenye ifitiye ariko mbonye asirikare mu magroupe menshi cyane iri kuvuga ko ngo hari abarwanyi bataratu ba FDLR ndetse n'umugore umwe n'umugore umwe wakoraga hariya ngo bamanitse amaboko munesiko ibafashe batabohezwa mu Rwanda aya makuru nge ntabwo nyafitiye gihamya ariko birashoboka ko yaba ari ukuri bibaye n'ukuri reka tubyemere ko ari ukuri dore ngibi ni abasore bataratu baba FDLR undi mugore umwe bafashwe ati bari bafashwe na munesiko ni munesiko yabaripotinze ku Rwanda irabajyana ariko ni politike ubushobora gusanga abangara abaturage basanze ariko na monisco yabikora mu buryo bwa politike aya anga ni nk'abasore basanzwe bari aho ngaho oya birashoboka reka nkubwire ni nka politike yabateguye ho FDLR icyumweru cyangwa se FDLR bakabanza bakanabogosha kugira ngo bigaragare reka nkubwire Mars no kuvuga ngo FDLR benshi kubera intambara ya M23 irabamaze urwego rukomeye yarabishe cyane pe so abagiye bacika ku icumu batari kubohegwa iyo kure ubwabo biremeta muri Monisco kuva na kera ibyo byo bibaho ntago ari Monisco ibafata ntiba nta kibaya nakoze ngo ibafate ahubwo ubwabo baba barambiwe bakavuga ati no nta bundi buhungiro dufite reka batwirohe muri Monisco bazatukeze iwacu mu Rwanda hari benshi bashaka no gutaha ariko babuze inzira barabuze uko bataha yes rero iyo babonye true gatoya nta kindi bahita bakora biripotinga muri Monisco icyo gihe rero biripotinze ntago ari neza Monisco ifitiye u Rwanda si no kubarwanirira ishyaka ahubwo kuko n'ubusabe basabwe ntago babasaba ngo mutujyane iwacu mu Rwanda babasubize mu ishyamba icyo cyaba ari ikindi noneho baba bayobye ariko ibyo byo birashoboka 100% kurikije amakuru ko nyazi nuko byagendaga mu bihe byinshi byagiye bibaho reka twize ko byashobotse ubwo tugeje kureba icyo Rwanda rusabivugaho ariko ya n'igimwe nanga batabajyana za mutobo bakajya guhabwa amahugurwa iyo bari mutobo ariko u Rwanda rimwe na rimwe rugero bitangaza ndumva bageze icyo bitangazaho ubwo nibwo amakuru y'abayuzuye ariko gutya bishobora kuba n'amacenga munesiko n'iki n'iki so ibyo ukuntu twe turi bubifate 50-50 50 kwa rukuri 50 kwa tarukuri kwa ikinyoma iyo dufashe 50-50 bivuze ko dukora research yo kumenya SK cyakindi n'ukuri cyangwa sukuri nari mushobora kudushinza amakosa ngo twabeshye kuko ni namakuru ariko twe tuyafashe nka Mars TV tuyafashe 50-50 ndino waruzi ko ari igihuru y'igihuha ivamo inkuru y'ukuri yes niyo mpamvu tuyifata 50-50 yeah sure kakomeza gaya ngo tukomereze rero muri Kivu ya ruguru cyangwa muri Kivu amajyaruguru cyangwa ndi n'indi ntara ubwayo singira ngo ADF iba muri Tuja ni turi ni muri Granor ariko ndi kubona aha ngaha ashobora kuba ari abandi bantu bashobora kuba muri Beni kandi Beni yo ni muri Granor sibyo Beni ni muri Noro Kivu ni muri Noro Kivu Beni mbese no kuvuga Noro Kivu igize nibyo bita territoire zigera kuri 5 Norkivu. Hari Masisi. Masisi. Nyiragongo. Kaba Rucuro. Rubero. Na Beni. Na Warikari. Ubwo ni 6 rero.
goma singitsi dukunda kwibara igineshashatu naho goma naho gumanye goma singyanga muri nyiragongo iba muri nyiragongo ugo rero neshashatu naho rekane birimo neshashatu neshashatu iyo ni no rukivu yonyine iyo ni no rukivu yonyine sidi kivuka bifite zigera nazo kuri 5 uvira fizi igire yabita karehe kaba rengweshe bunyakiri warungu na uvira like gutyo Hawe gatuzirebe internet ibereye hikira. Yeah, ndumva ibyo tutarutindeho. Territory in Sud de Kivu. DRC. Shakutwa twereka tukareba DRC nkuko warubivuze. Hariyo bita Fizi. Kaba uvira Fizi niyigendika kora kuri Tanganyika na uvira nayo ikora kuri Tanganyika gace gatoya hari Fizi hari uvira hakaba Mwenga yego akaba Shabunda akaba bita Karehe na Bukavu voilà Bukavu ni iba muri Karehe uyu iri muri Karehe nesha nuko rabivuze neshano asoma ani wanyu wasoma kabisa ni wanyu ni washe ani wanyu wazi kundusha rwose je si congolais sans pour ça Shabunda Mwenga Fizi Uvira na Karehe yeah kayo nguko rero tukiri kwino nkuru nyine yavugaga ibyo muri Beni Ituri aya ni muri Beni turi muri Beni muri Beni abantu benshi bishwe n'abarwanyi ba DF mu bice by'umuri territoire ya Beni Unarakivu ya ruguru mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo abishwe n'abantu barenga 16 bakaba bishwe n'inyeshyamba za DF zirwanya ubutegetsi bwa Uganda amakuru avuga ko abantu bishwe ku itariki enye z'ukwezi kwa gatatu ngo bakaba barishwe kubera ko aka gace biciwemo kariko karagenzurwa n'abasirikare ba FARDC kandi ngo FARDC kabiri mu buryo gukoranoza na muri ubwo kurwanya ADF rero ngo kari gasigema abapolisi babiri gusa nkuko société civile bivuga kano gace FARDC nabwa yaje kugira gute yaje kukavamo aya makuru yatanzwe na société civile aho avuga ko imirambo yabishwe yabonetse mu gitondo cyo ku itariki 5 ariko yatawe mu mazi ariko ngo hari n'abandi benshi baburiwe irengero ubuyobozi bwasobanuye ko abagizi ba nabi banasize batwitse inzu enye z'abaturage ibi ngo bikaba byabereye neza mu gace kitwa Masasu ko muri territoire ya Beni umuyobozi wa ku gace Fabien Kakule Virilo yatangarije ibiro n'aramakuru by'Abongereza leta ziko umutwe wa ADF ariwo wagabye iki gitero yagize ati tuzi ko ADF ariyo yagabye igitero abaturage babonye abarwanyi babo bavuye muri aka gace bamaze kwica abasivili muri territoire ya Beni isanzwe ikoreramo ingabo za FARDC n'iza Uganda ziri mu bikorwa byo kurwanya ADF muri operation bita Shuja ariko mu by'ukuri bisa nkaho ataco bimaze video yabo ta video uri kubibona izo video zishye muri groupe bayibone zane akababara este ibazo byo reka tuzishiye muri groupe bazirebe batsajya twaturi kuvuga ibintu by'ukuri haya twaturi kuvuga ibintu by'ibinyoma twaturi kuvuga ukuri of course ya reka tubibahe ku ma groupe twaturi kuvuga ibintu by'ukuri kuri gusa barababara barebye ukuntu babataye mu mazi mu mugezi ako byoroshye yema burumvaga nge na nahita misiyo so oyi tubisiba kuva bigutera emosiyo ariko reka abandi bire nanga kubona barengana mu buzima bwanje impamvu tudushaka ngo tuvuge inkuru ya ni inkuru kuko turi gutanga amakuru ariko ngiye mbona ibintu nk'ibi tekereza byinshi cyane tekereza byinshi nkumva mfite gukora byinshi kwisi sinzi ko mpita niyumva just ayo ugome buruzi ubugome gome buruzi hano rwose muri Kongo kiremwa mu ntagaciro gifite ariko baraje bahabwa agaciro bahumure ni gihe gito nyine kugira ngo yushaka kuba ukomeye ubanza kunyura mu bikomeye n'amahoro kugira aboneke niyo mpamvu bavuga ngo kive la peuple prepare la guerre ushaka amahoro ategurira ari kubyumva so bivuze iki rero
nuko uvuga ngo byanze bikunze ibi byose nubwo biri kwa gutya bigahangayikisha benshi bikanaba babaza cyane harimo ngewe ariko nziko tabitagira iherezo ariko bitege kuzabona amahoro kandi bidatinze indiyo ni humure nge natanga nyoreye kuri Mars TV akoze cyane voilà so rero muri Sud-de Kivu abagenzi bagendera mu bwato bavuze ko bibagoye cyane kubera imisoro bacibwe baciye mu mazi kandi ngo n'imihanda yabo yarangitse nirakorwa neza rero ngo ibyo bikaba biri mu bintu bituma akazi kabo gapfa kandi ngo imisoro yo nisiba kugira gute nisiba kwakwa kintu twavuga nuko hari umugabo witwa Colonel Greed Nyamushebwa ubu yafunguwe ngo magufungurwa ambwiye ko ikintu cya mbere azakora ari ukujya kurwanya na M23 Nyamushebwa tamuzi disi yazize ko yazize ko ashobora kuba kubona M23 can you imagine none bamureka bamubwira ati ngaho nawe reba ukuntu yanganaga rana hano wanditse ngo before and after rana rutse nyine nese wafunye muri demiabo ukagira ubuzima oh my gosh demiabo ona hano ndikuna meze kuko agara hano hari aha yarashize Nyamushebwa disi oro muze ya ndamuzi kuva kera burayi faridesi ifite abantu benshi ariko bari mu buryo ubabaje kandi buteye agahinda dukomeza bwana mashini gani sinzi niba hari andi makuru twakomerezaho amakuru si ibyo amakuru wenda yabaye ejo ko nteko inama y'abadepite yateranye ejo ariko ikintu nabashije kubona nuko nabonye ko bagaye abayisi yose isa naho yishingikirijeho bavuga ati nukora gutya hari uruhando mpuzamahanga woni irahaguruka woni nta kimaze ariko hari umudepite ngo wasabye ko batora itegeko ry'uko u Rwanda rwajya gufasha M23 nta gitegeko baritoye ahubwo ni ibitekerezo batanze ibitekerezo yasaba ko batora itegeko ya kubera ko buriya iri ntambara ya M23 usibye na M23 uhereye kuri senani RCD SNDP M23 ya mbere n'iya kabiri barwanirira ikintu kimwe ikibazo nyamukuru ni imipaka yakaswe ahari mu Rwanda hari abanyarwanda bakabakatiraho imipaka iki ni ikibazo cya mbere ahinduka Kongo abakongomani bavuga izindi ndimi bavuga ko ari abakongomani abo bakatiyeho imipaka ngo si abakongomani kandi bari iwabo suzi uburyo Koreya y'epfo byagenze siko Koreya y'epfo muri za 50 ya ntambara ya 53 irangira ziko wasangaga nkaho nge nawe tuvukana ukagenda kuri Koreya y'epfo nkasigara kuri ruguru kandi tukajya turwana so rero no na hano niko byagenze bakase imipaka abenshi basigara abantu bavuga ikinyarwanda kuko hari mu Rwanda buriya nkatwe twagiye tugenda ahantu henshi iyo hari aho wagenda ukavuga ugasanga iki ni ikirenge cy'umwami w'u Rwanda kandi ari muri Congo sa Sud-de Kivu uri kujya mu parike bita Kahuzi-Biega iri muri Sud-de Kivu uri kumanuka za Warikare uhasanga uragenda muri ibyo biciyeyo ugasangamo ibirenge ngo ni iby'abami b'u Rwanda hose hari mu Rwanda rero iyo intambara iri hariya nicyo nicyo bari kurwanira kindi cya kabiri gitumye intambara ya hariya itarangira nuko FDR zasize zikoze genocide mu Rwanda zagiye hariya aho kugiye cya Mobutu ahubwira ngo bazake intwaro nk'impunzi ahubwo barazogeza bazihana intwaro baziha everything icyo bakeneye cyose barakibaha ubundi mu ruhando mpuzamahanga mu mategeko agenga impunzi amategeko agenga abarwanyi bahunze nta na kimwe Kongo yigeze bahereza ni nacyo ni nayo mpamvu buriya nk'aba abajere benshi na bayifadereri andi makuru ahari nuko mu ngabo zirinda perezida hari wafashe umusirikare wafashe umwana w'imyaka 4 ku ngufu aya ni amakuru ariho muri iyi minsi
ariko ntago turamenya ko umuntu yaba yashikirije ubutabera ariko byabayo. Can you imagine kuba uri muri Republican Guard abantu bari nda president ugafata katra imyaka ine kumufata ku ngufu. Ibi byaha rero by'inkora ruguma ni bipushinga bari gupushinga M23 kugira ngo ikomeze itabare. Buriya no kugira ngo Rwanda rutabare nakababaro kare karimo nakarengane kare karimo biriya bibasunikira iki kurwana cyane kwitanga cyane gusenga cyane. Buriya abasirikare benshi ba M23 barasenga barasenga kuko n'ababyeyi babo basenga cyane. Rero ni ukuvuga ngo n'abasenga bajye basenga kugira ngo M23 igire imbaraga zo gutabara irenganura barengana ko nicyo yahamagariwe. Buriya hari icyo abantu bavuga ngo ni vocation umuhamagaro umuhamagaro wa M23 ugomba kuba uhabanye byihabya n'ingabo za guverinoma. Njya nibuka ijambo His Excellency yigeze avuga bari kwadivasinga batarafata igihugu yari ivuze mu giswahili ngo lakini ngo nyinyi ebu niwaurize hivi adui ambaye munapigana naye wananyanyasa wanabaka wanaua wanaiba na wewe ukifanya kama wale tofauti kwa wapi? Tofauti ni wapi? Dero kubera ko M23 hari kishaka gukora kandi kiza kitigeze kibaho muri Kongo. Nubu ni gomba kugira itandukaniro. Ikindi cya update nshya ihari nuko iri joro amashanyarazi yara yatse muri Bunagana. Kwa rugomero rwatangiye kubakorera umuti. Mbese wewe urumva bi amatariko byaramavuta. Uyu munsi ubu amashanyarazi arahari ntabwo bari gukoresha none generator. Ngo bakoresha izi moteri zisanzwe bakoresha ubu hariho amashanyarazi ari kwaka igitoroni kigoroba. That's good. Urumva ibyo byiza bari kuzana. Ni byiza cyane M23 iri kugenda igeza ku baturage. Tureze kuri ino nkuru y'abaturage Kinshasa bafashwe bagenda bagurisha amagufwa y'abantu. Ese ubona amagufwa y'abantu iyo baguze bakoramo iki? Icyo nayaguze. Icyo singizi kweri. Tureka twumve. Ma, bino mibale. Ma, bimbo bufunda wana. Oba abatu, ba minjula. Bacho kwila bango. Oche, ho. Fungula saki na yo. Fungula saki. O bimisa mikuwa mibale o simba. Lo mokuwa moko yetu. Yepe mokuwa moko. O simba angu. Fungula ho. Eso bavuga batangiye bavuga bino mibare mwebwe ko muri babiri turashaka kugira ngo mukure ayo magufa muri uwo mufuka niyo bavuga ngo ni sake mukure ayo magufa muyakuremo muyafate mo simba muyafate mu ntoki baravuze ko ngo bishe umuntu kugira ngo babashe kubona amagufa bajye kuyagurisha miliyoni zigera kuri 5 sinzi niba ari z'amadolari. Sasa umuntu uyashaka kugira ngo atange miliyoni 5 ashaka iki? Bayakuramo iki magufwa y'abantu? Ntacyo nzi. Can imagine. Kuko nabwo nabibona nanjye mu buzima bwanjye. Kubona umuntu afata amagufwa akica umuntu akasigarana amagufwa. Urabona basa naho banayogeje bafite n'umuti yoza. Urabona ni umweru. Ni ikintu gikomeye cyane kinateye n'ubwoba. Ayisirikeze habi. Ariko abasore b'intare zasarambwe kuraje nibakomeze bakora akazi neza kandi batabara bari guhura n'ibyago n'ibibazo nk'ibi. Yatari. Reka dusoza rero Jackson kakanya uri mu bantu bambabaje ngo bimeze bite? Meze ndagerageza kubwira abakunzi ba Mars TV
rwose mugahe gatoto banye so buriya ndabizi wababaye koko mugahe gatoto banye mugahe gatoto banye sinzi uko wabifashe sinzi uko wiyumvaga ku byo byakugize impact rero abakunzi ba Mars TV hari cyamubabaje sinzi niba namwe kibababaza gusa cyo nababwira cyo nabwira ngo courage ubutwari bwiza abasenga musenge musabira abarwanira kuri bose abakunda amahoro mujye mubasabira kandi namwe muzaboneke mu bakunda amahoro bafite icyo bita patriotism bakagira n'icyo bita nationalism ntawe ndarikiye kugira fanatism nge fanatism ntago nyemera ntago nemera fanatism nemera ibyo bibiri cyangwa gatatu sinkemera so nakwifuriza rero abakunzi ba Mars TV kugira ngo bagire patriotism iryo shyaka kandi bagire n'ishyaka ryo gukunda igihugu cyabo u Rwanda barukunde kuko ni rwiza rufite umutekano bahari no kubungabunga umutekano w'igihugu cy'u Rwanda bose babigize mu ruhari n'inzego z'umutekano kandi n'abandi bazi bari hirya no hino bashaka amahoro barwanira kubaho bajye babasabira rero nabifuriza ubutwari bwiza impamvu mvuze ibi byose ndamera nk'umuntu usa naho ndi kubasezera kuri Mars TV nimutongera kumbona imbere ya kamera haraba hari impamvu kubera iki imista tuyonyine uyisusezera so kubera iki ususezera imista tuyonyine harya wemera bibiliya genda yemera hari ke bibiliya ivuga ngo ndumva rimo bakorinto ntago turi abacu ngo twigenge kuko twaguzwe igiciro bura nange ntago niyo ndwanje ngo nigenge hari impamvu nyinshi zitandukanye okay mister tukwere nizo zatuma nizo zatuma ibyo byose bibaho wenda nkubaje ati ni impamvu itumye usezera byagenze bite huko ngiye wabimbwe biranungura yego urumva n'abakunza ama Steve bashobora kuza kuba barakukora abantu batangiye gukunda none se baranyanga mukomeze mu nkunde none ugize uti ati ntibanyange rwose ntibanyange ntabwo nange sinabangaga jewe ngiye no mu miterange nkunda abantu kandi urabizi ko nsenga n'abatari banzi neza ngiye ndi umugorozi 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 umudivanisti w'umugorozi umugorozi ku isi hagororwa byinshi ariko so hari igihe sometime hari igihe dukora amakosa ariko tukaba twanabangamira byinshi mu bijyanye n'icyo turi cyo nk'uko ukagambanira akazi ukora hari uzi akaga ko kugambanira akazi ukora cyacyo ubu yakwirukana sibyo bose bayahita kwirukana umuntu wese wanyuranyije ni n'akazi akora aba yatandukiriye ubu no kujya gusaba imbabazi bose ikindi cya kabiri kandi agakora mu impossible kugira ngo asubire mu murongo nyawo kugira ngo umurimo wa sebuja ugende neza siko bimeze wenda uri boss so abakunzi rero ba Mars TV bihangane ntabwo bikunze ko dukomeza kugumana ese n'abandi baragenda bakabasezera cyangwa ni njye ubaye inyangamugayo noneho ni wowe ubaye inyangamugayo ndasezeye so bye kandi Imana ikomeze kubafasha ibarinde icyo nabasabye mugikore mujye musabira abantu useze kuri Mars TV gusa dushobora kuzakubona handi mu bindi bitangazamakuru cyangwa itangazamakuru rifuyemo nyine nago ushaka kongera gusoma itangazamakuru ngiye ntago mvuye kuri Mars TV ngo ngiye kuzindi ya hari abantu batekereza ngo haruwa uri kundekirita akaba yari kuvuga ati ngiye nzaguha wenda nzakugurira akantu oya ntaho bateze kongera kumbona ku bijyanye n'itangazamakuru kubera impamvu runaka zitandukanye zanjye binafsi nibyo ndimo ya so I'm very sorry kuri bo kandi nawe mbabarira ariko iyo uvuze okay nge nakubabariye ukibimbwira ahubwo iyo uvuze ngo bitewe n'ibyo ndi mu mashuri kuko uri mu biki so kuko hari abantu wenda bashobora kuvuga se kuki uriya muhungu w'impunzi wa mu nkambi y'aha n'aha kuki ahisha ibyarimo wenda bikaba byanatuma abantu bibatera urujijo ari ibindi bintu biye mu rwihishoya impamvu ki wenda wenda impamvu ni nyinshi wenda impamvu nyinshi hari nk'ubu narindi hafa impamvu byakundaga ariko ntabwo ndi hafa ujye gusubira mu nkambi pfeya ubwo se uri kumva iki mbese ntabwo ushaka kubivuga ariko wenda suppose niba ugiye gusubira mu nkambi it's okay
ni kure koko nuko ntago byakunda ko amatike yawe umunsi w'umwanya ukugengaruka hano niyo mpamvu ndababwiye ngo sorry mumabarire nukuri pe nago nabangaga nanjye nabishimiraga kuri comment zanyu mwatangaga kandi mukomeze muzitange tange comment ariko timunuke ndabakitsimbe babwiye kerekare se bajye nta kibazo dusuriza no mu ngambi ubwo nibishoboka ukoza ugaruka I Kigali hano kuri Maris ni karibu ujuza rwose dukwane ikiganiro kiza dukore akundi kuko nakure habahorega nakure gusa hari giye bitashoboka wende urumva kobera ko hagiye kubaho long distance ya long distance ya ushaka ko nakure habaho mu Rwanda no kwisi nakure habaho wowe n'uzaje hari giye hari gihe hari bikuziga bikakuzirika buriya n'ubu ngo ndi hano na trying agape bishoboka kose nkaboneka okay hari n'ikindi ntakoze ndabona basebye imbabazi ko nakundaga kugukereza nawe ngo usebye imbabazi kandi nabo mbasebye imbabazi bambabarira rwose kandi je suis sérieux mu byo ndimo ndavuga ndabasebye imbabazi kuko nabakererezaga ariko ntibinakunze ngo njye mbakerereza basinze tuganire basi yabana dukereza ngo ukaboneka aya bitwaye ntago byakunze abantu bataza kugira ngo niyo mpamvu nditumye aya zakugira umuvuga ngo oya ntago byakunze ngo yirukanye mashini gane wacu oya kuko amaze kugira abafana oya ntago nayo kuba cyerekwaga nacyo bimbwiye n'icyo byabinwaye ahubwo we agiye kubwa impamvu zagiye gusubira mu ngambi ubwo nyine niba ngombwa wenda ko yongera kuva mu ngambi azaza dukore gusajye ni kure kure ubwo niyo mvuze pfiriya nyine ugaraba hitahumva nimbari sana ubwo rero nuzajye ugaruka I Kigali ugire ka dukorane ngayo nguko rero twibutsa ko za Maris TV ko turi kumwe n'abaterankunga bacu bagiye batandukanye barimo Inari Tours and Travel Agents Inari Tours and Travel Agency bafitiye trip umwe mu minsi bateguye yitwa Akagera Safari Adventure izaba mu Kagera ku itariki 29 z'uku kwezi turimo urumva cyari kwezi kose ko kwitegura rero na amafaranga 48 ku banyarwanda ndetse n'abandi bantu bo muri yasaba mu Rwanda ariko ku bantu bazaza baturutse muri yasenumbi 100 ku bantu bazaba international badaturuka muri yasa ariko baturuka mu bindi bihugu 125 rero ku bashaka kwiyandikisha mwiyandikishe rwose mwishyure kwino code ino code ya wandika akanyenyeri 142 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 ukadukurikizaho code ya 94 34 33 ubike message yawe uze kuyijyana bahita bagushyira kuri liste ikindi rero Monet Tours and Travel Agency bakata amatike ndege ku bantu bashaka kuzaba bakwenda ingendo zo hanze ngiye kuvuga ngo ingendo z'indege z'ingendo abantu bakunze bakunze gukora ingendo z'indege mujya Monet Tours and Travel Agency bahitike ku mafaranga make cyane ikindi rero nuko turi kumwe na La Paix Technologie bacuruza mashini nziza zifite kalite ya mbere kandi z'umwimerere koko batanga amahugurwa ku babyifuza amezi abiri gusa uhabwa certificat yo kuba uri intiti mu bya mudasobwa ikindi nuko bagira promotion na top up iyo ufite mashini yashaje udagishaka kuyikoresha rero bashyira ukongera udufaranga duke udufaranga mpamvu muzo udufaranga nuko ari duke udufaranga bakaguha inshyashya ikindi twavuga nuko muri La Paix Technologie iyo bahaye umukiriya baguha igihembo cyangwa se ka komisiyo bonus komisiyo kare hagati 10,000 to 20,000 bitewe n'icyo umuguzi wawe cyangwa se umukiriya wawe yaguze ngayo ngukorewe basanga umujyi wa Kigali rone go kwa Makuza bamaga kuzoka 0888 9193 93 turi kumwe na Mafrika online shop Mafrika online shop uyu nguyu we acuruza amavuta y'abagore n'abagabo meza cyane amavuta y'indi uruhu rwawe gusaza amavuta kurinda ibiheri amavuta kurinda umva kwangirika kuruhu ko ariko kose ugumwa ni to tuguma meze neza cyane tubafitiye imiti nanura kandi yemewe hano mu gihugu cy'u Rwanda ku bantu bifuza
kugura iyo miti nanura babaswe n'umubyibuho ni karibu sana. Ikindi nuko muri Mama Africa online shop agira ibitenge, agira ibitenge, acuruza ibitenge bya superi, bya grasperi, bya horande n'ibya garahorande, agira izo bita baze rero zikomoka muri Mali. Niho hantu hubura ngo muri Mali hava baze za mbere. Abantu bifuza kurangura nakabuza, iyo mushaka kurangura umuzigo wanyu bageraho mu gihe cy'ibyumweru bibiri bitarenga, kandi wishyura igice, ikindi gice ukacyishyura wamaze kubona ibicuruzwa byawe. Muhamagara ukamenyetso wo guteranya 3 1 3 8 3 4 0 40 90, namwandike kuri WhatsApp ngayo uko. Rero murakoze, murakara, mugira umugura mwiza. Naho makuru y'ejo, makuru ya Maris TV yo nakagaruka arakomeje, naho makuru y'ejo ku itariki 7 ubwo nyine mashini gani we nakundi turamuhombye. Ariko muzagenda mubona abandi basenguzi besho byatandukanye, ariko nkanye ndahari zambagize amakuru nkuko bisanzwe. Right, yego, courage. Nabandi besho cyane bakwana kuri Maris TV ramezi ko nago nikorana na David Marshall, hari abayingana bandika kuri Maris Post, hari nabandi besho muzagenda mubona ba David Mudagu, muzagenda mubona no kuri Maris TV. Thank you so much. Mugira amahoro. Icyo musabwa no gukomeza kudushyigikira, gukora abone cyangwa subscribe, mugatanga like, mugakora share, ndetse mugaduha ibitekerezo muri comment. Mugira amahoro. Imana murakarama. Jackson bwana machine gun, gira icyo uvuga dusoza, ubundi dusoza ikiganiro. Ya nari nagerageje kusa naho nseze ariko nubundi neri nishimiye agahitwa turimo ko kubana twagezaga ku bakunzi ba Mars TV ibiganiro bitandukanye cyane cyane muri DRC mu buseruko bwa Congo ari burasirazuba bwa Congo cyane niho twibandaga, kuko ariho hari ibituma tuvuga ayo magambo yose. Yego, siho honyine kuko Israeli dufite byinshi twari kwavuga, Ukraine birahari byinshi twavuga no ku mu bindi bihugu bitandukanye, aba hari amakuru menshi atandukanye n'ubusesenguzi kandi butandukanye, ariko twababwiye ko bitagikunze kandi twabasabye kugira ngo basengere abantu bose bakunda amahoro kandi nabo baboneke mu mugabane w'abakunda amahoro bajye bakunda n'Imana, niyo itanga amahoro. Na Yesu yaravuze ati amahoro ndayabahaye nyamara simba nk'uko abisi batanga. Ayo mu isi twayarwanira tukayabona, ariko Bibiliya avuga ngo iruka ku mahoro yashikire. Urumva ko habamo kuyaharanira no kuyashaka. Rero ayo mu isi yo arashira, twayabona ariko agashira, ariko ava ku Mana ntagashira. Tuyakunde twese n'abakunzi ba Maris TV. Thank you so much.